ribara uwariraye nyine manda yari gutegeka kwita tumaze gihe kigana n'ikibazo cy'ubukungu n'utunjanye mu nzu buryo ribara uwariraye Museveni icyo gihe yazanaga n'umurwanyi we witwaga Kahinda Tafire noneho yagera hakuno iwacu tukahimushyira mu zacu mu Rwanda Kigali kugira ngo bonane na Habyarimana Museveni akamuha la situation y'intambara imeze ubwandi mubasemurira intambara yari igeze ahantu hitwa Katonga River ribaruwa riraye na mafaza by'abagamba yavukiye ubwandi n'iryo zina nibuka n'irya nkore haje ho revolution nitwo turahunze nanone ubwo nibwo iryo ni round 2 gereza urya itera ikibazo wagiye mataza impamvu agiyemo ariko umuntu yagiye mataza impamvu yagiyemo nta kibazo mutera ribara uwariraye ni ikiganiro cyaragiye urumuri ngiye kubaha ikaze nshuti bakunzi b'ikiganiro ribara uwariraye ni ribara uwariraye kuko ni ikiganiro kigaruka ku buhamya bw'abantu banyuze mu bintu bikomeye kandi mu bihe bitandukanye yewe ubagezaho iki kiganiro ndi mukunzi Rubensi nkaba kandi nongera kugushimira kuba wahisemo kumva iki kiganiro ngusaba no kugira ngo ukore subscribe kugira ngo ubashe gukurikirana ibindi biganiro nk'ibi ngibi bya ribara uwariraye mu kiganiro cy'uyu munsi ntabwo ari ikiganiro n'ubundi gisanzwe mumaze kubimenyera mbagezaho ibiganiro n'abantu ubihariye ikiganiro cy'uyu munsi turagaruka ku kibazo cy'amoko mu Rwanda iyo uvuze amoko mu Rwanda wumva abatwa abahutu abatutsi aya niyo moko azwi mu Rwanda nubwo havugwa aya moko atatu y'abanyarwanda batuye u Rwanda abakunze kugaragara cyane mu bushyamirane ari nabwo tugarukaho muri iki kiganiro nabo mu bwoko bw'abatutsi ndetse n'abahutu iyo urebye neza usanga abatwa barakomeje kwitwa ko ari banyamuke ndetse bakitwa ko ibibazo bijyanye na politiki y'igihugu bitabareba ibibazo by'ubushyamirane hagati y'abahutu n'abatutsi ni ibibazo bifite amateka maremare kuva ku ngoma z'abami mu gihe bavuga ko zageze ku myaka igera kuri 400 hanyuma mu 1959 haza kuza kuba ikiswe revolution yatumye muri 1962 haba Repubulika ya mbere guhera icyo gihe abanyarwanda benshi bo mu bwoko bw'abatutsi byabaye ngombwa ko bava mu gihugu maze bajya hanze y'igihugu abasigaye mu gihugu nabo bakomeza kubana ariko bishashanye habaye ibikorwa bitandukanye mu myaka ya 1962 mu byiswe ibitero by'inyenzi mu 1972 1973 haza kuza kuba kudeta y'ubutegetsi bwa perezida Kayibanda wakuweho na perezida Habyarimana Juvenal ku butegetsi bwa perezida Juvenal Habyarimana hakomeje kugenda havugwa igisa no guheza abo mu bwoko bw'abatutsi mu butegetsi mu 1990 mbibutse ko aribwo FPR inkotanyi yari yiganjemo abo mu bwoko bw'abatutsi yateye igihugu cy'u Rwanda hanyuma mu mwaka wa 1994 nyuma yo guhanura indege ya perezida Habyarimana haba genocide yakorewe abatutsi na nyuma yuko FPR inkotanyi ifashe ubutegetsi hakomeje kugenda humvikana ubwicanyi bwagiye bwibasira cyane cyane abo mu bwoko bw'abahutu ndetse bibuza no kwibasira abo mu bwoko bw'abatutsi ese niki cyagiye gikurura amakimbirane hagati y'aya moko yombi
ese ubundi imiterere inkomoko y'amoko y'abanyarwanda batuye Rwanda ni iyi. Ibi nibyo turi buze kugarukaho muri iki ikiganiro ndetse n'ibindi bice bizagikurikira turebera hamwe icyabaye intandaro y'ubushyamirane bw'amoko mu Rwanda ndetse n'uburyo ubu bushyamirane bwagombye kuranduka bukarandukana n'imizi yabo. Iki ni igice cya mbere cy'ikiganiro tugiye kuganira ku bijyanye n'ubushyamirane bwabaye hagati y'amoko mu Rwanda. Mbarariki no kuzakurikirana ibindi bice bizakurikira iki kiganiro. Mu mwanya turagaruka twinjira mu kiganiro nyirizina ndetse mbagezaho n'abatumirwa muri iki kiganiro. Tumenye inkomoko y'amoko y'abanyarwanda, imiterere ndetse n'ibyatumye aya moko agera ku makimbirane. Umuhutu iyo mwabundi mwabaye inshuti muba muri inshuti ntacyo agwisha gute, ariko uwo mututsa kenshi ugasanga iteka ari ikintu ku buryo doko n'abantu bajyaga no gukabya bakavuga ati sha ntabwo ndanywa nk'umuntu akava ntabwo ndanywa ariya matutsi ashaze kuvuga amata. Wakora ikosa nk'iry'abantu ati ugiye kuba inkumi ukura nk'inkumi y'ubuhutu ugakura uzi ko ubuhutu ari ibiro ari ikintu kibi kiriho. Nta muntu ukazi bigeze unyigisha, nta n'umuhutu wigeze unyigisha uretse muri universite. Ese ubundi aya moko y'abanyarwanda abaho noneho bakavuga ko umuhutu yagombye kuba ari mugufiya kandi afite amazuri yenda tuvuge yagaye cyangwa se abwataraye nk'ayo yawe nk'ayo yanjye. Hariho igitutsi kazi nzi kiri vrema kuki kugira ku kiti igitutsi kazi katare ushatse kuba ko icyo gitutsi kazi cyagombye kuba ari igihutu kazi ahubwo nge navuga ko yenda icyoretse igihugu nubwo yise naivote no kuvuga no bucucu cyangwa se ubugoryi bw'abahutu noneho n'ubugome bw'abatutsi. Ntuzacike n'ibindi biganiro byibanda ku kibazo cy'amoko mu Rwanda. Reka mbaye ikaze nshuti bakunzi b'ikiganiro cyacu, tugeze mu mwanya w'ikiganiro navuga ko kivuga ku bintu bidasanzwe. Uyu munsi insanganyamatsiko y'ikiganiro cyacu turagaruka ku kibazo cy'ubushyamirane bw'amoko mu Rwanda. Murabizi neza ko mu Rwanda hari amoko atatu niyavugwa, amoko bari mu bwoko bw'abahutu, abatutsi ndetse hakaba n'abatwa nubwo badakunda kuvugwa cyane. Ariko amakimbirane cyangwa se ubushyamirane bwakunze kugaragara cyane hagati y'abahutu ndetse n'abatutsi. Ibi ngibi bikaba byaragize ingaruka zikomeye inyuma y'umwaka w'1959 kugeza muri 1962 ubwo hajyagaho Repubulika ya mbere. Inyuma ya Repubulika ya mbere ndetse n'iya kabiri kugeza mu 1994 ubwo haje kuza kuba genocide yakorewe abatutsi. N'uyu munsi wavuga ko ubushyamirane hagati y'aya moko yombi bugihari ntabwo yaba yibeshye, ndetse bikagaragara ko abo mu bwoko bw'abatwa bo bahejwe kugeza n'uyu munsi. Ibiro nibyo byatumye dutegura iki kiganiro muri studio. Ndi kumwe n'abatumirwa ntagira ngo mbasabe mu gihe bari buze kuza kutwibwira abazi no kutubwira amoko baturukamo, cyane cyane ko atari ibanga kandi kuvuga ubwoko bwawe ntabwo ari ikibazo, batubwire naho baturuka hanyuma twinjire mu kiganiro. Nagira ngo mpere kuri Madamu Chantal utangire wibwira abadukurikiranye muri iki kiganiro. Nitwa Chantal Mutega, umuntu mushya muri politike ariko ntuba mu Banyarwanda amaze kumenyekana kubera ibiganiro nkunda gukora ku ma radio hirya no hino, kandi nkaba nkorera no kuri radio ubwiyunge nk'umunyamakuru. Ubwo rero niyo mpamvu mvuga nti ashobora kuba benshi bashobora kuba bamaze kumenya n'abatari bayizi iyo radio bayumve, radio ubwiyunge. Njyewe nyine nkaba naravukiye i Kigali mu Muhima, nkaba ndi naravutse mu bwoko bw'abatutsi. Ubwo ndumva ari icyo nabambuze ku bindi biraza bigenda biza buhoro buhoro mu kiganiro. Urakoze cyane Chantal Mutega, mwamwumvise. Ndi kuba n'undi mutumirwa kandi nawe reka musabe yibwira abadukurikiranye. Urakoze Rubensi mukunzi. Nitwa Jean-Jacques Bosco, nkaba ndi umunyarwanda w'umunyakanada. Mfite ndi umunyakanada wavukiye mu Rwanda, niko nkunda kubivuga cyane cyane ko natakaje ubwenegihugu bw'u Rwanda kuva naba impunzi nkaba umunyakanada. Nkaba ndi hano rero mu gace ka Vancouver. Ariko ari umunyarwanda? Ndi umunyakanada wavukiye mu Rwanda. Okay, bivuga ko utagiye ubwenegihugu bw'u Rwanda? Icyo mbivugira ni ibijyanye n'ubwenegihugu. Yego.
nibijyanye n'ubwenegihugu kuko naje hano muri Canada ndi impunzi ariko nza ndumuntu bita stateless tagira igihugu ku buryo Canada yampabwenegihugu na kwita mu buryo bw'impuhwe urebye mu mategeko mpuzamahanga nta wundi bwenegihugu umfite icyakoze kubera ko navukiye mu Rwanda nkanakuriye nkagira ubwenegihugu bw'u Rwanda kugeza mu 1996 nshatse kusubira ntibyangora no kwandikira ministre w'ucamanza musaba ko yabunsubiza cyangwa se nkarongora yenda umunyarwanda kazi kubera ibyo byo kumushakana nkabona ubwenegihugu cyangwa kuri yenda ibikorwa by'intashyikirwa u Rwanda rukampubwiye n'igihugu mu rwego rwo kunshimira cyangwa se ngafata imbunda nkuko FPR yaturutse Uganda yazifashe ngafata ubutegetsi ku ngufu icyo gihe nta wundi nabusaba nabwiha nkabaha n'abandi yenda twaba turi kumwe tujyanye nuko ubwenegihugu busobanurwa mu rwego mpuzamahanga. Noneho rero nyarutse gatoya nagira ngo mvuge kubijyanye n'uwundi we urebye ndu musesenguzi mu bintu bijyana n'ibintu by'ibyaha by'ubugome n'abagome nuko babikora nkaba mbifitemo impamyabushobozi zihanitse ariko none tujyanye n'icyatuzindiye umunsi ikibazo cy'ubushyamirane bw'amoko mu Rwanda hagati y'abahutu abatwa n'abatutsi navuga ko nge nkomoka mu bwoko bw'abahutu nkaba mvuka ariko nabimenye ariko wabimbwiye nubu akaba ari byo nemera gusa yenda abantu bashobora kuba batemera ayo moko Chantal yavuze akomokamo y'abatutsi nanye y'abahutu akomoka ariko turanga dusa nkaho tubyemera niyo mpamvu twa ituje no muri kiganiro wo dusangize abumva iki kiganiro bwana Rubensi mukunzi wakoze icyo tubitekerezaho kuri ubwo bushyamirane ubwo noneho by'umwihariko mu bijyanye na geography mu Rwanda turuka mu kahe gace kugira ngo abantu babyumve urakoze niba ari cyo bajije nge navukiye mu karere bitaga Umurera no kuvuga ahahoze ari muri prefecture ya Ruhengeri y'icyo gihe ubu ni mu ntara y'Amajyaruguru nkaba naravukiye muri commune yitwa Kinigi urebye twaba twita abanyeshyamba abantu baturi ishyamba nicyo navuga ariko ntabwo muri ishyamba ntabwo turi ishyamba icyo koze twari turi ishyamba niko batwita bivuze abanyeshyamba ni twebwe ugeranije n'abandi bari batuye hasi mu gihugu niko twabisobanura yego urakoze cyane kandi ntibitubabaza niba twise abanyeshyamba ntibababaza oye ntibitubabaza turabyishimira cyane oh murabyishimira reka rero mbashimire cyane abatumirwa bacu mwabumvise dufite Madame Chantal Mutega ndetse uvuga ko aturuka mu bwoko bw'abatutsi tukagira na Bwana Jean-Jacques Bosco akaba aturuka mu bwoko bw'abahutu twaye kugira amahirwe yo tugira uturuka mu bwoko bw'abatwa ariko ntago byadukundiye ndu butatu zamubona mu biganiro by'ubutaha nagira ngo rero dutangire iki kiganiro kibanda ku kibazo cy'ubushyamirane bwakunze kugaragara hagati y'amoko mu Rwanda kugezaho horetswe imbaga n'uyu munsi akaba ari ibibazo bituruka ku moko. Jean-Jacques Bosco reka twinjire mu kiganiro utubwira ubundi inkomoko y'aya moko ushyamirane guhangana kwa buri gihe keshi kwakunze kugaragara hagati y'amoko mu Rwanda cyane cyane hagati y'abahutu n'abatutsi ibi ngibi biva kuki ese ubundi amoko yaba ariho cyangwa byaba ari cyo bita mite mu rurimi rw'Igifaransa urebye urakoze kumbaza icyo kibazo yenda bivuze mu nshamake kandi ntabwo ari byo nahimbye nk'umuntu wese wakuriye mu Rwanda kiga mu Rwanda ni ibyo twagendaga tubwirwa cyangwa se tukabyiga mu mashuri abantu baratubwiraga icyo gihe uretse ko amateka ngo agenda ahinduka bitewe n'uri ku butegetsi baravuga bati hano mu Rwanda hari ubwoko bw'abahutu abatsi n'abatwa icyakoze bagenekereza abize ibyerekeranye na archaeology bakavuga bati mubasanga ko abatwa baragize mu Rwanda hayinga mu kinyejana cya karindwi bakomotse mu ishyamba ishyamba ry'inzitane ryitwa Ivoire Equatorial hari muri za Gabon Congo bakagera mu Rwanda bakagera ni Burundi ndetse bagera mu bindi bihugu byo hasi bakaba abandi mazina bakavuga ko abahutu bashobora ubwoko bw'abahutu bushobora kuba bwarakomotse hafi y'ikiyaga cya Chad hari hagati ya Cameroon na Nigeria na Chad none bakagenda uko bagendaga bamanuka baca mu bihugu byinshi bagera mu Rwanda
ahinga nko mu kinyejana cy'acyenda bakavuga abatutsi nabo bashobora kuba baraje baturutse ku ruzi rwa Nili ariko bakagira mu Rwanda ahinga mu kinyejana cy'11 ayo niyo mateka twari dufite igihe nigaga amashuri abanza n'amashuri yisumbuye ubu ngo bishobora kuba byarageye bihinduka nabyo nabyemera simbyemera bitewe n'iki nuko uko iterambere ryenda nuko ubushakashatsi n'ikoranabuhanga nibyo nakwita ubumenyi bigenda byerekana ko ibintu bishobora guhinduka ugasanga bavuga batahubwa abo bantu bahuza umuntu utwo turere mbere yayo matariki ibyo binyejana bavuze gusa yende cyose cyigishishikaje gishishikaje ije nuko abanyarwanda bavuga ati iyo tuvuze umututsi twumva umuntu ufite inka waragiraga inka agomba kuba icyana muzanye mu Rwanda abandi bati iyo tuvuze umuhutu twumva umuntu wari wabagaho ashingiye ku bintu bijyana n'ubuhinzi yere no korora amatungo magufi naho umutwa akaba ari umuntu waba yenda yarahigaga cyangwa se agacura niko basa nka babishushanya akanabumba inkono ngira ngo akanabumba bitewe naho nagace arimo niba atari mu mashyamba agomba akaba yigera ahantu hari ibumba ubwo nibyo yakoraga kubumba inkono n'utundi tuntu cyangwa se agacura kubera ko yari nibyo ibanaga bimubangukiye bitewe n'ubumenyi yari afite abandi bakavuga bati ariko nanone iyo uvuze amoko mu Rwanda bivuga ko gutsinda gutsindwa cyangwa se na nyamugiyo bijya bakavuga bati uvuze abatutsi bivuga abantu batsinze abahutu igihe kirekire bakabategeka bakabakandamiza wavuga abahutu bakavuga bati ni abantu batsinzwe igihe kirekire kibinyejana byinshi bagatsindwa n'abatutsi bagakandamizwa none ha batuka kubera ko yenda bari bakeya cyane ko bavuga ko na n'ubu ntibirahinduka ariko ntibinuka neza aravuga bati abatutsi bari 14 ku ijana abahutu bari 95% abatwa ni 1% nyuma bakavuga ati reka da muri za 94 abatutsi bageraga yenda ku 10% ariko ugasanga ibyo ntibihinduka bakavuga no mu Burundi ni ukuvuga ko iyo mibare nayo ntabwo tugomba kwifataho nyihame yego ane cyane ko turaze no kuvuga ko hari n'abantu bahinduraga ubwoko bakaba abahutu cyangwa se bakaba abatutsi bitewe nuko bibagendekera neza iyo mibare ntijye mu byo twakwita yenda ikora ibaruramo ibare cyangwa se statistique noneho yenda iyo bagiye ku kibazo cyo gutsinda no gutsindwa baravuga ati reka da igihe abatutsi bageze mu Rwanda abahutu bageze mu Rwanda basanze abatwa nta kibazo bagiranye kuko abatwa berega mu misozi no mu mashyamba bahiga abahutu bagahinga ariko abatutsi baje basanga abahutu bafite abami noneho abatutsi bagerageza kwica abami b'abahutu barabategeka imyaka n'imyaniko icyo koze ibyo ntibyabashije kuba byiza kuko mu 1959 abahutu biganzuye ku batutsi noneho n'abatutsi nabo bagiye mu mwanya abahutu bari barimo ugasanga rero icyo ngicyo niko bashagagura amateka ariko muri ibyo byose hakaza kugaragaramo ikintu nakwita amakimbirane ashingiye kwicana gusuzugurana kwambura n'ububasha ndetse byagera no mu gihe cyavuba cyane n'icyakera kuko igihe cyose abanyarwanda baba batutsi baba bahutu barahungaga bakava mu Rwanda kubera ubutegetsi ubaye mu gasanga rero icyo ni ikibazo kugeza n'ubu tuvugana cyakomeje gukora ubushamirane hagati y'abahutu n'abatutsi ndetse n'abatwa bakeye. Aha, urakoze cyane. Nibyo uduciremo mu ncamake inkomoko y'amoko aho bishobora kuba byaravuye ubwo bushyamirane. Sinzi niba Madamu Chantal Mutega hari icyo wamwunganiraho cyangwa se hari icyo wumva yaba atavuze, tugakomeza twinjira mu kiganiro neza. Ndumva akoze aduhaye mirongo migari y'inkomoko z'abantu n'abatutsi. Ndumva nta kindi namwongereraho cyangwa nagabanyaho kuko ntabwo ndi umuhistoriyene. Aha naje mu kiganiro rwose nk'umuntu spontane, nta kintu cya siyanse nazanye, ndavuga nk'umuntu uje gutanga wenda kuvuga ibyo nabonye, ibyo naganiye, ibyo nabonye. Ariko nawe wemera ko yemoko abaho Chantal? Oh, ndayemera cyane. Ayo moko niyo sinumva n'abatayemera ukuntu bishoboka, kubera ko twavuka ntitwayavukiyemo batuvuka. Bamwe batubwira abahutu bakora ibi, abatutsi bakora ibi, abatwa bakora ibi. Wowe ntushobora kwegera uyu ntushobora kumwegera, kubera ko bakaguha imigero nyinshi, bakakubwira igituma utagomba kubegera, igituma
kandi koko wakurira muri ibyo ukumva niko bimeze ukumva ko umuhutu udashobora kumwegera kubera ko umurushye cyangwa kubera ko yaremewe kugukorera gusa nta mutu umunyabwenge nta mutu ugira ubwenge mbese ukumva nta mutu ugira maneri nziza waba uri umukobwa utumwana utumukobwa utangiye gukura ukumva barakubwira bati wakora ikosa nk'iry'abantu ati ugiye kuba inkumi ukura nk'inkumi y'ibuhutu ugakura uzi ko ibuhutu hari ibiro hari ikintu kibi kiriho ubwo rero kandi nyine wanakura ntushobore kubyikuramo wanagerageza no kubyikuramo ugahura n'izindi ngorane politike noneho ugasanga babahutu bigaranzuye abatutsi noneho bakakujujumbya bakakwereka ko nawe utari mu gihugu koko Madamu Chantal reka twinjire ku bijyanye n'ingero utubwira cyane cyane ko uratubwira ko uturuka mu bwoko bw'abatutsi ushingire ku ngero utubwire ukuntu mwakuze utubwire n'ibyakubayeho bakubwira bati ahangaha ni mu bahutu bimeze gutya reka duhere kuri ibyo ngibyo ushingiye ku muryango wawe wakuriyemo unatubwire bari abatutsi ubona bo kuruhe rugero gerageza kutubwira aho ngaho none turuze kumva na Bosco nawe gerageza kudushushanyiza kuko uratubwira ko mwakuze bababwira bati abo mu bwoko bw'abahutu bameze gutya mu buryo mwubitondera gutya aho mubatwa gutya hera kuri izo ngero zo mu muryango wawe yego mu muryango wanje uravukuga wavukuga kuri ariko bakakubwira ko uriya ni umuhutu umuhutu cyambere cyo yari umuntu w'umukene wavuga uti ngo bariya numvise ngo bari bafite ngo bariya ni abatutsi kumva nk'umubyeyi warakubwiye ati abatutsi bahise ko bari bafite nk'udukatubi cyangwa dutatu kumva ukuraniye example ikintu ko umuhutu nta nka yagiraga kandi ukumva ngo barya ibintu bitamerera neza mu nda bidasobanutse ukumva uta umuhutu waba ufite amata ntushobore kuba wayanywa aho utazi icyayi ahantu yashyikuye n'ahantu yabitse n'ukuntu yayatunganya ukumva mbese ari abantu utagomba no kureba ku buryo unakura abana twari duturanye ariko muri karitsiye yacu ndabamenyesha ko nta kupure y'umuhutu bombi yariho ntayo nari nzi aho nari ntuye ubwo ni mu Muhima wa Kigali Muhima wa Kigali rwose ariko ntabwo mvuga karitsiye nini ariko uza gutya hamazu angahe abantu mbese nk'akavirage gatoya karitsiye kwa ukabona nta n'ubu nta mutu wari ufite umutu n'umutukazi ba nari nzi ku buryo byanangwikiranye kera ngakura gutyo ndiye consciente tekereza ugeze muri université ariko bwa mbere ubonye nk'umuhutu ukazi mwicaye mukaganira ukamubwira tunaturellement que wese burya hariho couple y'abahutu koko ibaho bombi ari abahutu wenda umukobwa akureba nawe akajya kubiraporuta aho utabizi none ukaza kubigiramo za ngorane nababwiye nijya njya mvuga nk'umukobwa bafashe muri université kandi murumva ko ari elite bacu abaniveriseri bacu b'abagabo umukobwa baramufata baramukubita umukobwa w'umututsi kazi cyangwa umuhutu kazi umututsi kazi bamuhora iki bamuhora ko ngo yavuze ko ngo nta muhutu yakuzura nawe kandi baramubeshyeraga ntabyo yari yaravuze ariko nyine ni wa mukobwa wari wagiye kuvuga ibintu nk'ibyo donc urumva ko ikibazo cy'amoko mu Rwanda nta kundi sinumva umuntu uvuga ngo nticyabagaho cyokora njya numva bavuga bati bamwe bavuga bati abatutsi ngo twajyaga tujya mu ngo zabo tugasangira tukujya wenda byabagaho ariko njye sinari mbizi wowe ukiri muto ntabwo wigeze ujya mu rugo rw'abahutu ngo musangire wumve wisanzuye nta nabona n'inzi ntuhanaho usibye n'ibyo byari interdit yo kujya kuba twajya ahantu mu muhana mwamukina n'abana mukajya cyangwa mugataha mubona saa sita zigeze kubera ko mutagomba kugeraho mujye okay none se hari ikintu Jean Jacques Bosco yakomojeho cyo kumva ko ngo abatutsi bazi ubwenge iyo mwabaga muri mu ishuri
nk'abatutsi niyumvaga ko nubundi muza mu bambere ese ntago byashobokaga ko umwana w'umuntu yaza mu bambere ndagira ngo yenda nizo fakte turebe kuko niba koko ibyo bababwiraga ngo abahutu ngo nta bwenge bazi ibyo nabyo wabashaka kwibona ko abahutu nta bwenge bazi ntabwo nigeze mbitindaho cyane ariko mu mwishuri ari primaire ari secondaire abaza abonzi bari inshuti zanjye bose nuko ba apa abo nibuka nabaza nabatutsi kazi bazaga mbere yego nta ntabwo nta mutu kazi nagamanye mutwe nari wiga wenda nibwa oh ya ni yari wa mbere yari wa mbere yego abonzi ako icyo nanone namagana nabavuga ko ngo batutsi bayimaga amashuri n'iki byose cyangwa barabatoteza giye vurema nta muntu mu ishuri muri primaire dayera abarimo kazi barabatutsi kazi na majorite niba ntibeshya kuko nange nize mu Rwanda ngira ngo ya nibo bangishe gusa nta mutu kazi bigeze nyigisha nta mugutu bigeze nyigisha uretse muri university ubwo birimoze gutuma ndibuze kubabaza ukuntu mumenye abahutu n'abatutsi reka maze numve Jean Jacques Bosco atubwire iyo stigma Chantal yatubwiye yuko abatutsi ba mu muryango barabwiraga bati nta kurya ku mutu ibyo byabo ntabwo bisobanutse nta bwenge basa nabi niki mwebwe mu bahutu Jean Jacques Bosco ni yestigima mwahaga batutsi mwabumvaga gute mwabumvaga kuko nk'abanyabwenge mwabumvaga nk'imana z'i Rwanda abantu bakome gerageza kuducira kuma yange Jean Jacques Bosco urebye urakoze kandi numvise nuko Chantal yabidusobanuriye uko yabonaga ubuzima bw'abatutsi n'abahutu mu ndererwamo ye urebye kubera ko gihe nkomoka mu majyaruguru mu majyaruguru hafite ikintu nakwita cy'umwihariko amajyaruguru ni ukuvuga mu gace yenda bakunda kwita umurera ariko umurera iyo bavuze umurera bashatse kuvuga muri rusange prefecture yahozeho yitwa Ruhengeri yose ariko ifite utundi turere twitwa za Bukonya za Bugarura za Buhoma yenda na zandorwa ariko yuvuze umurera bumva abanyaruhengeri gusa ikintu cy'umwihariko cyabayeho mu murera mu Ruhengeri nuko kugeza mu ahajya kugana mu 1910 ntabwo ako gace kumurera kari kare basho kwigarurirwa n'umwami wariho icyo gihe witwa Musinga yuvuze ko umwami Rwabugiri wari se wa Musinga atabashije kugira icyo nakwita influence cyangwa se kumenyekana mu murere no kuhagira igisa nk'igihugu cyari ko kitari igihugu cye icyo Rwabugiri yakoze yasanze abantu bakomokaga mu murera bayowe n'uwitwa Rukara rufite ingabo zari zikomeye cyane aravuga ati nimbikoreza nk'abarwanya nshobora kugira ingorane icyiza ahubwo nuko navugana na Rukara kamubwira ko akomeza gukora ibyakora ingabo zo zikabizanjye ntajya mpa amakoro ngo nturi bwami Inyanza ariko igihe mukeneye tugiye gutera handi hantu nkamwitabaza ibyo biha icyo nakwita autonomy ikintu mbese cy'ubwigenge muri ako karere noneho abantu kubera ko icyo gihe Rukara yari umuntu ukomeye afite inka nyinshi zirenga ijana yari nk'umwami yari umuhutu Rukara nk'umwami usa nk'aho ari mu kandi karere noneho mu 1900 ndakeka niba atari na 12 ni na 7 nibwo abadage bafashije Musinga kugira ngo bagarure bafate umurera agace ka Ruhengeri nako akayubore baraza bica abantu bitwa bo mu bwoko bw'abasinga abacyaba mu gace ka Ruhengeri ingabo z'abadage zumvisha abanyaruhengeri cyangwa se abarera n'abakonye muri ako gace ko bagomba kuyoboka umwami Musinga ariko nanone Musinga atangira koherezayo abatutsi b'abatware abashefu yenda icyo gihe bari abatware ntabwo bari bakabaye abashefu bari nk'abatware nabwo bagezeyo ntabwo bari benshi ubundi umutware cyangwa umushefu yazanaga na murumuna we mubyara we ari babiri cyangwa batatu muri ako karere bari mu kakaba kiganjemo abahutu cyane noneho kubera ko abahutu bari benshi kuruta yenda abatware babiri bigatuma no mu bahutu hakomeye n'abandi benshi
kugira ngo bagire ikintu cy'ubutegetsi bigatuma n'abahutu bakomera kubera ko abatutsi bategekaga bari bakemura ako karere mbere cyo byahaye abantu muri ako gace hari abatutsi bakeya ku buryo ntabwo twamenye abatutsi nkanjye niga nkura hari abatutsi bari baranywanye na sogokuru ukomoka kuri mama bari baranywanye na papa wanjye ku buryo jyewe abo batutsi kubera ko jye nakuze ku gihe yenda navutse ku gihe cy'ubutegetsi bwa Kayibanda nkura ku gihe cy'ubutegetsi bwa Habyarimana ni ukuvuga ko abo batutsi kubera ko 59 itari yareba yabatse ubutegetsi igihe nakuraga abatarahunze abari barasigaye aho ngaho bakaba bari inshuti iwacu baturagirira inka natwe tukabaha imirima kandi tukaba inshuti magara bagiye n'ibibazo yenda nk'igihe inyenzi ni ukuvuga inyenzi n'abatutsi bari barahunze u Rwanda neza 59 bagenze bagatera u Rwanda bari barise inyenzi ni ukuvuga ingangura rugo ziyemeze kuba ingenzi batera abatutsi bashaka kugira ngo bamere nabi bagahungira nk'iwacu cyangwa se n'abahunzi bugande muzehe wanjye akabaherekeza akanagura n'amasambu yabo kandi akabashyira amafaranga i Bugande ni ukuvuga ko muri rusange ntabwo nigeze uko nakuze ntabwo nigeze muri urwo rwego rw'umuryango wanjye nigeze ngira ikibazo n'abatutsi abo bake najyaga n'iwabo najyaga iwabo nabo bakazi wacu nkababona ariko niga mu mashuri abanza kuva mu wa mbere kugeza mu wa kane niganye n'umututsi umwe mu ishuri ryanjye namushikiwe icyo koze baza kujya kuva iwacu bimukira mu Bugesera ngera mu mashuri akurikiraho arenza yo ngaho ya primary niganye n'umututsi umwe nawe dutsinze tugiye mu mashuri yisumbuye we ntiyatsinda cyo koze yari umuhanga yari muri batatu ba mbere nanye naraho ngaho ahungi asanga bene wabi Burundi yiga amashuri yisumbuye i Burundi agaruka mu Rwanda nyuma ariko amaze kuyarangiza nk'umunyarwanda anakora muri Electrogas bivuze ko rero urebye ngo nukuba ko jye nakuze numva ko umuntu nta muntu wandusha ubwenge nk'umuhutu ahubwo ngeze no mashuri yisumbuye kabona hano umututsi ndusha ubwenge ndetse n'uburanga niko nabivuga buryo ntabwo nigeze nkurana icyo kibazo bitavuze ko uretse ko wenda bigirana nuko ababyeyi bakubwira bati bakagushyiramo imbaraga bitavuze ko ntigeraga mbona cyangwa numva ikibazo cy'abahutu n'abatutsi kuko udutsiko abahutu iyo baganira bavuga abatutsi yenda bakavuga bati no muri rusange bakavuga bati ni abantu aho niho nashakaga kuwerekeza utubwira uti twebwe mu bwoko bw'abahutu iyo tuganira iyo batubwira ko abatutsi araba nkuko Chantal nawe yabivuze noneho tuze kugenda ku zindi ngingo ahubwo yenda hari ikintu wakomojeho cyo kubaza umunyarwanda amenye ko ari umuhutu ate amenye ko ari umututsi ate aho ngaho reka tuze kuhasubiza mu mwanya umbanze kumbwira ukuntu namwe mwumva mwabwiranaga ko abatutsi bameze gutya none tuze kureba ubundi bwirwa n'icyo umuntu cyangwa subwirwa n'icyo umututsi urebye ibyo bintu byakundaga kuza iyo yenda hari nk'ikintu abantu bataramye none bakaza yenda kuvuga amateka yababayeho uko abatutsi babakubise ikiboko n'abazungu uko babahatse wahatswe n'utarahatswe bakavuga yenda bati abatutsi yenda bari abagome ariko ntibavugiye bose umwe akavuga ati naka yarangabiye inka ariko muri rusange bakavuga bati abatutsi baraduhatse yenda baradukenesha ariko si ibi byavuga ngo ahubwo aravuga ati cyo koze twarabakoreraga kubera ko batashoboye kwikorera bihindutse rero kubera ubunebwe bwabo ubwo ingaruka zabaye nyinshi ntacyo donc wabaye nkatwe nk'abahutu ubwo munsi yacu bamwe kubera ko ntibashobora kwikorera numvitamo ijambo kunebwa ntabwo mwakomozaga kukunda kuvuga cyuko abatutsi baba ari abagome icyo kintu cy'aba abatutsi kuba ari abagome akenshi ntabwo cyazaga ku babyeyi ngo babivuge ngo abatutsi ni abagome ahubwo icyo cyazaga muri rusange abantu
bagenda cyane cyane ndetse ubuyenda bize abize bavuga ati professor umwarimu runaka ni umugome umunyeshuri runaka twariganye ni umugome yabaga afite inzika ibi nibi mu bahutu icyo kintu kiba kirimo ko abatutsi arabagome tuzuko abatutsi arabagome niko bavuga ariko nanone iyo dushyize ku bwenge ubu ngubu ntabwo ariko navuga ariko muri rusange abatuvuga ko abatutsi arabagome ko ari ababeshi ko ari inshakura mbese utabizera reka rero noneho turebe ukuntu mubasha kumenya umuhutu ameze gute kuko mwatubwiye ko ari moko abaho nange nemera ko ari moko abaho uretse ko ikibazo kiba uburyo akoreshwa ubundi Jean-Jacques Bosco ubwirwa n'icyo umuto muri rusange abantu bakora abantu kuko Chantari kuko uri kumureba utubwira uti uri no kuri Chantari umututu ameze gutya nubwo ari umudamu yenda gerageza kutushushanyiza umututu ubundi umubwirwa n'iki ubundi ntabwo abana bose nagiye mbaza n'abantu babasaza bafite imyaka 80 ubu ngubu na 70 ntabwo abana iyo bakura babazi nguriya ni umututsi uyu ni umuhutu yo wakina nta n'umwubise nta n'umwubise ahubwo yende kiumenya nuko ukukira n'undi muntu yende ukajya bavuga ati wagiye mu batutsi wari mu batutsi ko atinze mu batutsi ah ukavuga uti abatutsi n'abakingo bariya ni abatutsi ah ugatangira kuvuga uti ah okay none yenda bakakubwira bati ah kera badukori bakoreraga abahutu ibintu bibi niba batutsi se ubwo kubera ko ntabwo ushobora kureba umuntu uri umwana ngo urebe ah ngo urana umututsi ntabwo uhuze naho mutandukanye impamvu mbikubajije yewe turakorana iki kiganiro ugende muri Amerika Jean-Jacques Bosco uri muri Canada Madame Chantari uri mu gihugu cy'Ubudage hano muri Amerika ushobora kuvuga uti umuzungu kabuzi ku muzungu afite uruhu rusagurye wavuga umwarabu kabana ushobora kumubona wavuga uwundi mu bundi bwoko akabushobora kumubona ndakubaza iyo urebye umututsi ushobora kuvuga uti uriya ni umututsi byanze bikunze ushobora kubona umuntu ntuvuge ngo uriya ni umututsi byanze bikunze yikureho ariko ukavuga uti nkurikije yaba ari umututsi asa n'abatutsi aha basa gute rero noneho rero wabona n'umwetiyopiya hano turi muri Canada ukavuga uriya muntu arajye gusa n'abatutsi reka tuguma aho ngaho basa gute rero abatutsi noneho rero iyo ugiye mu Rwanda tutabitinye tubiciye iruhande dore uko bafata ishusho y'umututsi baravuga ati muri rusange yagombye kuba ari umuntu uri muremure ufite izuru risongoye nk'iri rya Chantari cyangwa rya Banyarwanda ariko buriya ubwo ari umututsi kazubwira ishobora kuba yenda ariko babivuga yenda noneho akaba yenda akunda amata gusa yenda yanywa amata ibiri ntabiri niko babivuga ku buryo doko n'abantu bajyaga no gukabya bakavuga ati sha ntabwo ndanywa nk'umuhutu akava ntabwo ndanywa ariya matutsi ashaze kuvuga amata noneho bakavuga ko umuhutu yagombye kuba ari mugufiya kandi afite amazuru yenda tuvuge yagaye cyangwa se abwataraye nk'aya yawe yaba ari amahutu cyangwa yaba ari yanjye kuko nibyo turi kuvugaho nk'aya yanjye kubera ko doko nk'aya yanjye yego noneho bakavuga wenda ko umuhutu yagombye kuba ari umuntu ubwo muri abahutu n'abatutsi ko yagombye mbese kuba yenda yitwara gihutu kwitwara gihutu yenda ubwo yitwara gihutu no kuba nk'abatutsi bavuga ati yenda bamushyira hasi kuko turi muze no kubigeraho uko nguko niko ubundi mu Rwanda bashushanya umututsi noneho ikibazo gikiza kubaho nuko usa ushobora gusanga muri rusange ufasha abantu igihumbi ukabashyiramo mu Rwanda ushobora gusanga ibyo bintu bishobora kuba yenda bitibeshye muri rusange abantu bose barebare ni abatutsi abantu bose bagufi ni abahutu nicyo ngishatse kuvuga ni ukuvuga ngo ukoze eshansiyo y'abantu tuvuge ijana koko wahuza ku buryo yenda nka 98% bihura nicyo ushatse kuvuga yenda ugenekereje wasanga ibyo bavuze icyo gihe babarebaga atari byo kuko nk'iyo ndebye nk'amafoto iyo ndebye nk'amafoto ya Rudahigwa kareba amafoto y'abarya batware bose ubu ngubu berekana kareba n'urya n'umupadiri bashyiraho umuhutu nkareba na bagitera doko ndavuga nti uko babonye izo za statistics icyo gihe zari izo ngizo ariko ugiye mu Rwanda rushya ukareba doko abana bose
baba hutu bagiye bategeka muri Republika mbere ni ya kabiri ukareba nk'abantu bakuri mu majyaruguru hari iwacu muri za ruhengeri barya neza bafite amata n'ibiki byose usanga afete ibya bindi bitahuza niyo mpamvu muri genocide yo 1994 na nubu ngubu hari igihe abantu bibesha bakica batari bo uko nguko ariko urebye kugira ngo nshyigikire ibyo navuze uzarebe ya mafoto ya Rudahigwa na bakigeri na barya bashefu bose urebe na umupadiri begeranye na bagitera ndetse na bakayibanda je m'excuse none none ugira kuri Bahabyarimana uzasanga donc ari barebare na basekarije ariko rero amazuri yabo ubuge ako kuvora n'icyo ngiye bivuga scientifiquement. Okay, urakoze. Reka twumvishe. Nuzanyumva akavuga ibyo mvuze azavuga ati uriya mwene Kayitani yaratubeshye cyangwa ibyo yavuze. Chantal, tubwire. Wowe iyo bavuze abahutu mu buryo buri fiziki ushaka kureba umuntu ukamumenya barangwa n'iki agerageje kudushushanyiriza abatutsi yanyuzeho no mu bahutu nagira ngo tubwire wowe nk'umututsi nk'uko wemera ukavuga uti ese ubundi nabibwirwa n'iki? Reka duherongo. Ariko hari ikintu kimeze nk'i nko ku banyarwanda sinzi biraboneka yaba ari muremure yaba ari mugufi ari umututsi urabibona yaba umututsi yaba mugufi icyo nibazaga kuva na kera kubera iki aho nigaga aho nacaga najya gutahwenda gutandi wa sympathize n'abantu icyo ugasanga uteka ari mu bwoko bwawe icyo kintu cyavagaye don hari kintu muri niba wenda nyuma amaze gukura navugaga nti wenda nuko kubera ko abantu babari bake basa n'abatotezwa bakurana hari code tazwi ariko bakuranamo ku buryo umubona bafite maniere bitwaramo abatutsi ubu bya wenda ndavuga uko kugeza vuba hangaha uretse ibyo kwa ibi bya FPR batuzanye n'ibyo n'ibindi by'agahomamo ariko ndavugana mbere kugeza kuri 94 gizo niyo mvuga soto hari ukuntu abatutsi bitwara hari ukuntu abahutu bitwara ugahita umenya utarebye vuba na morphology ushobora kuba nk'ubu hari igitutsi kazinzi kiri vraiment ukikugira kucyita igitutsi kazi Chantal. Chantal kibi ni ukuvuga iki buriya donc uragira ingorane kibi ni ukuvuga iki ko nta muntu ubaho ndavuga izi ushatse kuvuga ko icyo gitutsi kazi cyagombye kuba ari igihutu kazi wowe nta kibazo hano turisanzura moko ntabwo ari ikibazo abahutu ntabwo bivuga ngo icyo gitutsi kazi kubera ko asa n'abahutu kazi so abahutu kazi ni babi oya ntabwo ibyo navuze yego komeza ntabwo ari byo navuze ariko nyine nuko bavuga ngo nuko anje rero bavuga abahutu ni babi ariko nareba nk'uwo muko gukomeza kubona atamerita kuba umututsi afite iki ariko icyo muvugira icyo gitutsi kazi nuko ari we umuntu wanga abahutu abasuzugura ariko wamureba ukuntu asa ukavuga uti ku buryo hari musaza yazanye yabyaranye n'umuhutu kazi noneho yabona wa mwana ngo yewe cyo kuri atuje ari muhutu muri famiye ibintu nk'ibyo kandi wakibona ukuntu we ameze ukibaza uti biriya bintu arabivugira iki kube nta kintu cyatuma yishongora ku bandi ariko bikaza bikavugwa kandi ugasanga abatutsi kazi basubita abatutsi kazi bashira isoni cyane rwose bashira isoni ariko bakagira ikintu maniyeri zihuse wenda nicyo bimwe jaja kwishyira hejuru kwiyumvamo ko bari hejuru y'abandi nibyo bakumva ko yandi bavuga ngo by'ubwenge ni nyuma iyo umuntu amaze gukura kandi wandariza no kuri muta modeli usanga ari ibintu negative kuko usanga ari nk'ubucakura bise ubwenge kandi ntabwo ari ubwenge ko mu bwenge bwa bundi butuma ushobora kugera ku kintu ahubwo ni uguhora ucabiranya ukamenya ukavuga uti kwivana mu kibazo yavuze ibiri ku mutima wese ibyo ntabwo ari byiza yego donc nta mututsi ugira ngo avuge ngo ashyire ibyo byose hasi kandi wenda mwahuye murahani muriho muradebata ikintu kugira ngo uvuge sincere miki
wa mututsa kenza akigira reserve y'ibintu azashakisha ku wandi mayeri yo kuzaba amayeri yego cyahangaha yo kugira ni ibintu byabonekaga muri za entreprise privées z'abazungu habaga hari nk'aba surtout habaga muri batutsi gusa none hazamo nk'umugutu simple makanda z'akazi ke niki ariko ugasanga amwa mutujeje kumucerereza kumushefu ku bintu kandi atavuga direct umuntu yabwiye abone ikintu atugenda wo ikini iki niki naho wa mututsi wakajya gushaka ikundi kuntu azagira kugira ngo wa mu patro azanje wa mukozi donc ni ibintu byo gucakura ntabwo ari ubwenge ntabwo ari ngo barushe ubwenge ubutiku no kandi ugasanga umuhutu iyo muri mwabaye inshuti muba muri inshuti ntacyo agwisha gute ariko wa mututsa kenshi ugasanga iteka ari ikintu hari abakunda kuvuga ngo abahutu ngo ni naive ngo ntacyo bitaho nta ubwo by'ubucabiranye nta bikunda kubamo nawe niko bibona ubona abahutu ntacyo bajya bahisha inyuma cyane ubundi rwose ubundi niko bimeze yego ubu kandi yego ubu se nyine ko hakaiza for example nyinshi cyane uduhe ningero izo wabuze nta kibazo ningero wakumva hari nari kumwe n'umudamu n'umuntu wifite yanjye twumva indirimbo on no ndamubwira nti indirimbo rwose n'umuntu ari umudamu arimba neza cyane niki ati ndamuze atse buri wari uzi ko ari umuhutu kazi n'inyirishoboka urumva iyo reaction ukabuzi ko ibintu n'umuntu wakora ikintu cyiza atagira iryo jwi hari stile y'abahutu niyo kwa Jean-Jacques Bosco tuzabikora ikiganiro cyihariye kuko hari n'abavuga ko burya ngo abahutu mufite uko babyina batubutse ibyo tuzabigarukaho nabyo tubigira ikiganiro cyihariye yego nka stile y'ikinimba cyo kwa Jean-Jacques Bosco ni icy'abahutu bo mu Murera si byo Jean-Jacques urebye ibyo uvuga nibyo muri makeya yenda ntabwo ndi butinde kugira ngo nkunganire ibi ngibi ubona mu Rwanda byo kuvuga yenda ngo abatutsi barirata bakumva ko yenda baruta abahutu none ugasanga n'abahutu nabo yenda barakara bakavuga bati baradusuzuguye reka dukoreshe ingufu cyangwa uburakari akenshi bijyana n'icyo nakwita societe primitive ni societe mbese nakwita zikiri muri mu bitekerezo byo hasi cyane aho abantu iyo bafite ikintu batekereza bumva ko ari bo isi itangiriraho ari nabo isi irangiriraho none bakabikajya mu burere bw'abana bikajya mu burere bw'abana abantu bavuga ati kugira ngo dushimangire ibyo twagize yena niba tuvugiye abatutsi barahakaga abahutu kugira ngo tubikomeze kandi burya abantu ntibazakubeshye ntabwo ari kubera iby'ubwenge bya tekinoloji umuntu wese yaba no kuva muri antikite abantu igihe cyose antikite kera cyane imbere ya Yesu Kristo aba umuntu kamere muntu igira ubwenge dufite ubw'indege n'ibiki ibi ngibi niyo abazungu bataza muri Afurika abanyafurika bari kubigeraho kandi bitabagoye ntabwo ari kubera ko umuzungu yazanye amajyambere ko donc abantu bagize c'est juste que umuntu wese atekereza ubwenge kandi agatekereza amayeri yatuma igihe cyose ashobora kuyobora abandi noneho amayeri bamwe muri ayo ni ukugerageza kubashyira hasi iyo umuntu umushyize hasi akabyemera uba wamushoboye ariko ayo mayeri kukiyibanda cyane ku bwoko bw'abatutsi aba bahutu badakunda kugera ayo mayeri n'ubucabiranya tubigenze gutya kubera iki usanga icyo kintu cy'amayeri gikunda kugaragara cyane muri mu bitwa abatutsi ntabwo mvuga bose ariko abitwa abatutsi ugasanga nibo icyo kintu gikunda kugaragaraho cyane Jean-Jacques njyewe rero nkeka ko buriya ikintu gitandukanya abantu icyo twita culture umuco umuco ushobora gutandukanya abantu batandukanye ubwoko imiryango uturere cyangwa se inzu yenda inzu Chantal akomokamo uko yitwara mu bintu baryama baganira iwabo itandukanye n'iyiwacu muri iyo mico rero buri wese agerageza guhimba akantu cye gasa nk'aho ari agashya muri ako gashya rero naho bituruka
abantu yenda babatutsi bigisha abantu babo dore twarategetse turi abantu bo hejuru igihe cyose tugomba gufa tugomba gukora ibi ngibi no abantu bikageraho bikaba umuco kandi umuntu wabitangije ari umuntu washaka nka ideoloji yo guhaka abandi no gutegeka no mu bahutu nuko najyaga mbibona yenda tuvuge cyangwa byumva igihe Kayibanda yafashe ubutegetsi nkeka ko impamvu abakiga bafashe ubutegetsi w'abasirikari yenda harimo n'abanyenduga abasirikare bakeya nukubera ko abantu bo mu nduga bumva basuzuguraga abakiga bavuga bati bariye ntabwo ari abasirimu twe turi abasirimu yenda reka mfata ku gatoya gusa noneho n'igihe Habyarimana ageze ku butegetsi nawe ndibuka ko abantu bo mu maprefecture ya Ruhengeri na Gisenyi wabonaga nawe mbese abantu batangira kubatinya ngo buriya ngo nimuhakwaho ngo aramarira iki ngiki n'umunyaruhengeri cyangwa umunyagisenyi utagira icyamaze umuntu wundi yawe umututsi yawe umunyenduga akavuga ati reka mwisunge kandi nta n'icyamaze uriya ashobora kundwanaho kubera ko akomoka hariya mu ngoma icyo Chantal avuze rero kibyerekeranye n'ibyo byo kuvuga nk'umututsi kaza akavuga ati kiriya ni igihutu kazi urebye ikintu cy'ubwiza ni ukubera ko mu Rwanda hari icyo twita le canon de critères donc de beauté uko isosiyete ireba abantu ikavuga iti umugore mwiza bameze gutya ngiye gutanga urugero nk'umugore mu Burusiya bavuga ko ari umugore ufite ijosi rirerire ku buryo noneho imiryango yafataga y'abami letsare bafataga umugore bakamushyiramo ano mu ijosi kugira ngo ijosi barirambuke ribe rirerire noneho umugore akaba afite mu nda hatoya noneho yenda n'amatako aribyo bita amabuno akaba yabamagari ku buryo donc ubona mbese ameze nk'iryo shusho bakavuga ngo niwe mugore donc w'umurusiya kazi mwiza mu Rwanda bakavuga ati yenda umugore mwiza abanyarwanda barabyihimbira barabicura ni umugore yenda ufite uruhanga rw'uruhanika ufite yenda izuru rirerire ufite yenda amenyo y'inya ufite yenda amatako yagutse ufite yenda amenyo y'inono ufite yenda donc amano y'imitari ufite yenda amaguru asorotse gutyo utagiye muri izo ngizo yaba umututsi kazi yenda nk'uko Chantal avuga ati nabonye uri atameze nk'umututsi kazi bashushanyaga ari igitutsi kazi kibi ntabwo uvuga nta muntu ubaho nyine ni kwa kundi abanyarwanda baturuze kubona ko umuntu umeze gutya aba ari mubi umeze gutya ari mwiza ugasanga ari cyo kintu nuko izo sosiyete primitifu zabishushanyije na hano muri Burayi barabigiraga ariko barabirenze aha Chantal ngo yakunganiraga wakomeza ariko ukaza no gushimangira igituma abo muri ubwo bwoko bw'abatutsi bakunda kwiyumvamo ni iki gituma icyo gihe cyose biyumvamo ko ari hejuru twirwaneho tugere gutya uzo kuza kubikomoza nyine nk'uko Jean-Jacques abivuze biterwa nyine no muri culture n'ukuntu bakureze n'iki noneho ufite nabwa ucakura kuko ahabyo kwicara ureba abantu ko nibyo byabari bibi none n'abandi ariko nabo badafite conscience baba butu bakagira iyo complex nabo bagira complex iyo complex rero kuko ndabikubwira ko nabagabo baba butu hari period rwose bavuga ko badashobora kurongora mu butu kazi mu Rwanda oh byabayeho rwose akumva ko hari umututsi kazi ariwe uri kuri page nyine ari kuri umugore n'icyo niwe mwiza ni umunyabwenge aturuka mu nka kandi kuko kandi hari n'abo nabumvaga koko bavuga bati n'umututsi yatize ariko aba afite ubwenge ibyo nabyumvanye abahutu yatize ngo ariko aba afite ubwenge bavuga abahutu bavugaga umututsi kazi yatize abafite ubwenge cyangwa umututsi umututsi kazi ngo ni yatize ariko bafite ubwenge nk'umuntu yenda nkeka ko hari n'ikintu abantu bakunda kuvuga mu mico ariko ndakivuga ubu ngubu nizere ko umuntu uretse Chantal undi muntu uri mu bwoko bw'abatutsi yenda ateye kumva ko mbivuze nabi cyangwa ubw'abahutu kubera ko abatutsi igihe cya kera cya 1959 uretse abatutsi b'abakene cyane abandi benshi
babaga ari abatware cyangwa se bafite amatungo ku buryo bageraga abahutu babakorera. Icyo bivuze iki rero? Bivuze ko kubera ko abatutsi muri rusange nkenyeka ko rero no kugera buryo iyo umuntu wese adakoze ashobora adakoze imirimo imuvunanga imukinagaze arye neza arakura akaba muremure kagira nubwege bw'umutwe ko afite igihe cyo gutekereza abatutsi kazi no nkeka ko akazi kabi cyo gihe kwari kubaho utuntu two gutaka utuntu twa finesse no kubigisha ibintu byo donc byo kuririmba cyangwa se donc kwitwara neza umuntu agira ikintu akora akora ibintu byinshi bituma umuntu ugira ngo urangire ngakeka ko ababyeyi babo bagomba kuba bari bafite n'uwo muco wo kubigisha ukuntu bagomba kwitwara babaye abagore ko bafite igihe cyo kubigisha abahutu kazi yenda bakaba bari mu gukorera umutware cyangwa se bari gukora ibyabo n'ubundi cyo gihe cyo gutekereza ngo bishyireho neza biryoshye bagire gute ndetse banatete tuvuga ko abagore batutse kazi barateta cyane cyangwa se barateta abahutu kazi banza barabwiye bati nimutagiye gukora turarya iki mugende nda mwaba twakazi ugasanga ahubwo ntibabomberekiza nk'abakobwa baragerageza kubafata nk'abantu yenda bagombye kubaho nk'igitsina gore ibyo rero bigatuma cyakindi Chantal yavuze na hari n'umuntu twakiganiye ejo hashize bitari uyu munsi arambaza ati Jean-Jacques kunda gusesengura ko bambwiye ko bariya bategetse muri Republika mbere ba Kayibanda abitwa bahaba menshi abitwa ba Makuza abitwa ba Rwasibo bose bari bafite abagore batutsi kazi ubitekereza hiki bituma nari narabajije umusaza w'iwacu wari umuntu ukomeye muri politiki kera arambwira ati icyo babikoreye ndetse nahaba menshi Karix naramwe barije atarapfa kiri Kigali yaravuye muri ambasade mu Budage twigeze kujya kumusura turaganira twaganiye kenshi arambwira ati icyo twakoraga nuko abatutsi kazi nibo bagaragaraga nta bahutu kazi bagaragaraga baravuta yenda ikintu cyo kumenya ubona baba bagore mu rugo presentable kandi naga twashaka kumenya uko abatutsi bakorana n'amabanga yabo ati kayi ntago byatubujije kuba baparime hutu n'abahutu donc elite urumva ko rero ibintu byose burya bigira insesengura ariko ijyanye n'imico twigisha burya uburere ni bwo bukomeye kuruta ukuntu umuntu yavutse ushobora kuba waravutse uri umuhutu ariko wagera hano muri Canada ukigira umuzungu nk'abana banjye umuzungu niwo ukomeza gutekereza ni iby'ubunyarwanda bagira nta nubwo bazi ibyo turi kuvuga by'umuhutu n'umututsi amazuru uburebure n'ibiki byose ntabyo bavuga nta nibyo bazi ntabyo bazamenya ahubwo babona ibyo bazungu yego Chantal mbere yuko tujya ku bindi bibazo bijyanye n'ubushyamirane yenda wakongera kuko hari ibigaruka cyane byo kuvuga ko abatutsi bagira ubwirasi banga abahutu bababona ibingibi turi kuvuga ntabwo tuvuga ko biba ku batutsi bose ariko muri rusange nibyo bikunda kuvugwa ndagira ngo Chantal ukunda cyane urimo utanga ingero z'ibyakubayeho cyangwa ibyabaga mu muryango wawe uduhe zimwe mu ngero zishobora kugaragariza abantu bumva iki kiganiro kuko ibishoboka ko kuba byaba bivugo byaba ari ukuri kuvuga ngo abahutu bateye gutya bigize gutya cyangwa se ningero z'ibyakubayeho uzitubwire noneho tubone kwinjira mu cyiciro kijyanye no kurebera hamwe ikijyanye n'itotezwa ryagiye rigaragara mu byiciro bya yamuko ye nko nk'ibyabayeho ni iki rwose kubera ukuntu batubwiraga bati wijya uriya muhutu abasunda abahutu cyangwa kumva ngo muhamagara uriya muhutu aze anterurira ibintu wakumva ari ugakura uzi ko ari umuhutu ari uwo guterura rwose kugeza muri 1994 barabivugaga muhira baravuga ati muzane mubwire abahutu reka rero abo mumurera abo nari ndibuka ko masore yazanye umurera w'inshuti mama mubonye ati ntiwashingira abahutu ntiyashingira abarera ariko nyine ibyo mbivuga andi yareza Jean-Jacques kwihanganiye kuko uwo murera mbivuga andi yareza kubera ko uwo murera nta mugabo nigeze mbona le meilleur nk'uwo murera nta muntu nari nigeze nabonye yaje kwimariya na mukuru wanjye ariko ni umuntu cool uwo murera ni l'homme le plus cool que j'ai jamais vu ukuntu
yadukundaga natwe twamukundaga tukisanga rwose yari plus que un frère kandi aje babukuriyeho ndi is frère yavuze ati atino babinkuriyeho akimara kumva ibyo yari décourager n'icyo ariko kubeka Marcel bari bakundanye mva bari bakundanye niba mu butwaje wacu wa mbere twigaba utuko bifashe uko bameze tugasanga ariko nyine kuko Jean-Jacques yabivugaga ubu niho mbyumvise iriya histoire y'abantu bo mu murere kuko ibyo bintu bitandika kuko ni ibintu très important kubera ko nawe nyine yari cool yabonaga nta complexe afite adukunda n'iki ntabe yavuga ati ata batutsi bandambiye gutyo ariko avuga nk'abandi batutsi bari batura ariko atavuga mu kinya atavuga mu mutima mubi rwose twagiye twaya tubivuga ati bari batutsi ibi n'ibi n'ibi hanyuma kandi mbabwira ukuntu byari bikaze bifane yanjye nanjye naje kwimariya n'umuhutu ariko nta muntu muri famiye baje baranze banze kuza mu bukwe bw'umuhutu. Oh, famiye yawe yanze kubuza mu kwako waronguranye numwe. Eh. Baranze n'abantu batigeze. Ahubwo n'uwo muhutu nibaza igituma we atari nta bantu bo muri famiye bigeze baza kudusura. Igihe cyose twamaranye bantu ntabwo bashobora kujya ku muhutu. Reka mbashimire cyane Madame Mutega Chantal mu gihugu cy'Ubudage ndetse na Abgana Jean-Jacques Bosco mu gihugu cya Canada batuganirije muri iki kiganiro twibanze kubijyanye n'imiterere ndetse n'inkomoko y'amoko mu Rwanda. Reka rero nongera mbibutse ko iki ngiki cyari igice cya mbere, igice cya kabiri tuzagaruka kukurebera hamwe ibindi byaranze gushyamirana hagati y'amoko mu Rwanda ndetse bikageza ku ndunduro ya genocide n'ubundi bwicanyi bwibasiye inyokomuntu. Mbashimire mwese mwakurikiranye iki kiganiro, nongera kubibutsa gukora subscribe ku kiganiro cyacu Ribara uwariraye kugira ngo mujye mubasha gukurikirana n'ibindi ibiganiro tubagezaho. Nongera kwibutsa abadukurikirana kuri iki kiganiro mushobora gutanga ibitekerezo cyangwa mukagira icyo mwunganira muri iki kiganiro mukoresheje email yacu ni bumburi ni ijambo rimwe @gmail.com. ubwo rero nkaba nizera ko ibitekerezo byanyu bizatugeraho. Mukomeze kunogerwa na gahunda z'ibiganiro byacu. Ribara uwariraye. Ndine manda ari gutegeka kwita. Tumaze kigani kibuzukunganya. Gutunjaranye mu nzu buryo. Ribara uwariraye. Museveni icyo gihe yazanaga n'umurwanyi we witwaga Kahinda Tafire. Noneho yagera hakuno iwacu tukahimushyira mu zacu mu Rwanda Kigali kugira ngo abone na Habyarimana. Museveni akamuha la situation ku ntambara y'u Rwanda. Mbasimurira ntambara yari igeze ahantu hitwa Katonga River. Ribaru wariraye na mafaza by'abagambo yavukiye bugande n'iryo zina nibuga n'irya nkore haje hutu revolution ko turahunze nanone ubwo nibwo iryo ni round 2 mugereza urya itera ikibazo wagiye matazi impamvu agiyemo ariko umuntu yagiye azi impamvu yagiyemo nta kibazo mutera. Ribara uwariraye ni ikiganiro cy'Radio Rumuri boys abo turi bonaho tuva kuba tutavuga sukiri.